Nararyamye ndasinzira, ndamedita, ndamedita, ewana narakangutse, irangamuntu mfite nyitekereza, ndicakaza ndayibura. Ndavuga ini ndasubira mu kamira hano nanywereye tu. Mu gihe njyamye numva umupira ku dirisha ngo "Isani boy, Isani boy, Isani boy," ngo ngirangamuntu yawe nturamba n'amafaranga, wambwira ukuntu wayifashe ayisiga ku dirisha. Icyo gihe banyibye 100 ni fege z'100. Igiceri cy'ijana. Noneho kubera ko yaje ari kumbaza iby'ubumena amaso, ndavuga inti ha tubona ari ngiye gusubira mu kamira aho narindi. Urampa n'amafaranga byari biri. Sayidi we narazamutse kubera afite injoga, ndavuga ni Sayidi mu mwanya wanjye, ati "Ngwino usome." Ndasoma, ndagenda, ndavuga ndagapfuye. Sayidi ati "Ndagujyamo ndakwice." Ndagapfuye, ntabwo yaranyishe se, yari afite igihoro, mbona ari kukivana munsi y'imeza, reka nkwice.